Applied the basic knowledge of classification to group living organisms into three domains. Tugiye kureba ukuntu inyamaswa bagenda bazishyira mu byiciro bitewe wenda n'ibintu runaka zihuriyeho. Izo three domains nizo tugiye kureba. Learning objectives, describe the description. The classification of species into taxonomic hierarchy of domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, and species. Outline the classification of the three domains, archaea, bacteria, and eukarya. Draw and represent the structure of typical bacteria cell. Identify common bacteria disease in plant and animals. Outline the characteristic features of the kingdoms, protista, fungi, plant, and animals. Explain why viruses are not included in the three domains classification. Outline how viruses are classified, limited to type of nucleic acid and their host. Describe the role of bacteria in production of dairy products. Describe method of preventing common bacteria disease. Construct a dichotomous key for a group of organisms. Recognize that microorganisms can survive in hot spring. Those are the ones you're gonna discuss with in this unity. Let's get started. For more than 3.5 billion years, life on Earth has been constantly changing. Natural selection and other processes have led to a staging diversity of organisms. A tropical rainforest, for example, may support thousands of species per meter square. Record that species is a population of organisms that share similar characteristics and breed with another to produce fertile offspring. Biologists have identified and named about 1.5 million species so far, and they estimate that between 200 million additional species have yet to be discovered. For simple explanation for this was, for more than 3.5 billion years old, mu myaka miliyari eshatu na miliyoni magana atanu yatambutse, ubuzima ku isi bwarahindaguritse cyane. By natural selection and other processing have led to staggering diversity of organisms. Byatewe natural selection. Natural selection ntakora hazi biza, noneho inyamaswa zirokotse ibyo biza akaba ari zo zibaho zonyine, izindi wenda zapfuye zabyije. Iyi natural selection ntabwo ashobora kuza umwuzure, noneho inyamaswa z'agasozi zikaba zapfa bitewe n'uko zidashoboye kuba mu mazi, hanyuma izo mu mazi akaba arizo zibaho bitewe n'uko zisanzwe ziba mu mazi. Izo zo mu mazi nizo iyo icyo kiza kiba cyabaye hakabaho zimwe, izindi zigapfa, nibyo bita natural selection. Tuzabibona neza. Hari n'indi bita artificial selection, igihe ibikorwa bya muntu bikora ibintu, ibyo bintu bigatuma inyamaswa zimwe zipfa izindi zikabaho. Tudatinze, n'ibindi bikorwa bituma inyamaswa nyine zimwe zizimira izindi zikabona kubaho. A tropical rainforest, for example, may support thousands of species per meter square. Nk'igihe wenda cy'imvura ya yindi iba ari y'urudubi ishobora gutuma inyamaswa zimwe nyinshi zishobora kuba zabura ahantu runaka bitewe n'uko nacyo ni ikizamini.
record that species in population of organ that share similar characteristics and breed with each other. Bivuze ko inyamaswa z'ubwoko bumwe zishobora kubyarana zikabyara ikintu kikabaho ari byo bari kwita produce fertile offspring. Biologists have identified that many of million aba biologists n'abantu baba biga ku binyabuzima n'abantu biga ku binyabuzima babonye ko miliyoni imwe y'ibinyabuzima ari byo byonyine byabashije kuvumburwa miliyoni imwe na magana atanu mu gihe hagati ya miliyoni ebyiri n'ijana bateganya ko aribwo bizavumburwa nyuma. Taxonomic hierarchy. Taxonomy is study of and practice of classification which involves the classing organisms say taxonomy unity. Muri make taxonomy ni uburyo bafata inyamaswa bakazishyira mu byiciro bitewe n'uko zigiye zihuza ibintu runaka. Wenda nk'urugero bakavuga ngo ihene, inka, intama, ingurube, imbwa, iki byose bihuriye n'uko bigendesha amaguru ane. Ubwo bakabishyira mu cyiciro kimwe bakavuga ati wenda inyoni runaka n'iyi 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 nayo biri mu kindi cyiciro bitewe n'uko byo bikoresha amababi ari kuguruka. Nibyo bari kuvuga aha. There's taxonomy from each kind of organism to its own species and similar species are grouped into genus. Genus ya turabibona similar genus are grouped into family. Family into order, order into class, classes into phylum, and phylum into a kingdom. The domain is at the top of the hierarchical system. The hierarchical classification starts from the large group of domain. Bihera ku yo recreation system ya ku group inyamaswa cyangwa se kuzishyira mu isaba zishyira hamwe bahera kuri domain. Domain ni nka top, ni ho hejuru hose zigenda niho zihura zose inyamaswa zose ubwo bagenda bamanuka baremeze guhuza ibintu runaka. The eighth level of classification are known as taxa. These include domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, and species. As one moves down the taxonomy hierarchy, it follows that the number of individuals increase but the number of common features increase. Uko bava hejuru bajya hasi niko umubare w'inyamaswa zigenda zigabanyuka ziri mu cyiciro runaka kuko n'ibintu bihuriyeho zihuriye z'inyamaswa zigenda nabyo byiyongera kuko nabivuze ugasanga n'inyamaswa bati izi zose zigenda n'amaguru abiri wenda izi zikoresha amaba zigenda wenda zikurura inda ya n'ibyo. Binomial nomenclature. Ibi tutarinze wenda twabisoma cyane ngo tubitinde. Binomial nomenclature ni igihe bafata inyamaswa bakaziha amazina ari scientific cyangwa se amazina nyine ahuriweho n'abasayantist noneho ugasanga nka gutya wenda baravuze ngo noneho izo nyamaswa ugasanga wenda baravuga ngo iyi yitwa wenda nk'ino mu Rwanda tuba tuzi ko ingurube yitwa ingurube ariko wenda nko mu majyepfo cyangwa se ko mu Burundi ugasanga wenda nabo ingurube hari ukundi bayizi. Rero amasayantisti hano mu Rwanda no mu Burundi ntabwo babona ukuntu bahuriza ku nyamaswa imwe ahubwo kuko buri umwe aba afite izina yita mu buryo buri siyantifike cyangwa se bw'abanyamwuga mu buryo bugezweho buri nyamaswa ifite amazina azwi ku isi yose. Niba nk'uyu umuntu wenda yitwa Homo sapiens ubwo mu Rwanda, muri Amerika, mu Bushinwa, muri Koreya bose bazi ko umuntu ari Homo sapiens muri scientific name. Nibyo bashatse kuvuga. Tugiye kureba uburyo bagenderaho ama characteristics y'amazina uburyo adateye. In this system each organism is given two Latin names. Muri ubu buryo baha amazina abiri y'Ikilatini. Generic name begin with capital letter and specific name begin with lower letter. And based on physical characteristics studies, an incentive name italic when printed, otherwise it's underlined when handwritten. Bahera izina rya mbere bahera kuri capital letter, hanyuma izina rya kabiri bagahera kuri lower letter, kugira ngo none iyo ubyanditse ukoresheje intoki wenda uko akoresha ikaramu cyangwa screen uca umurongo kw'ayo mazina
nibyo biranga ko ari scientific name. For example, many cats belong to the genus Felis, but there are many species of cats. A wild cat is Felis tiny, while domestic cat is Felis domesticus. These names are in italic because the book written by use computer. Italic because this book was written by the use of computer. Hellchai taxonomy in human, earthworm, and hibiscus plant are given to the below. Yeah. Bitewe n'uko iki gitabo bandikishije imashini, bandikishije bakoresha computer nyine, niyo mpamvu batagiye bacaho imirongo muri ubu buryo. Niyo mpamvu ibi batagiye babishyiraho, ariko izi niyo ziri scientific, iyi niyo scientific name y'amakosa. Noneho tudatinze, tubanze turebe ibindi hano hasi. Taxonomy classification of human being, earthworms and hibiscus. Kumuntu, dominion or carrier, kingdom, animal, animalia, phylum, chordata, class, mammalia, order, primata, family, homonite, genus, homo, or sapiens, species is homo sapiens. Kuri earthworms ni gutya bigenda bikurikirana, uri kubona ko kuri phylum niho umuntu na earthworms ni udusimba duto cyane tumeze tutagaragara, ntabwo tugaragara nyine, ntabwo amaso ya muntu atubona, ariko ni duto cyane, tuba turi mu biribwa iyo biri kubora, tumeze ko tuba turimo kenshi, cyangwa se n'imigati yaboze tuba turimo. Muri kubona ko turi kugera kuri phylum akaba ariyo dutandukanira, twe ni chordata mu gihe hari annelida. Iyi hibiscus yo kuko ari ikimera turi gutandukirana kuri kingdom, twe turi kingdom ya animalia mu gihe cyo ari plant. Niba ibindi magambo scientific name present more advantage than common names. Amazina asanzwe tugiye kureba akamaro ko kugira scientific name ku binyabuzima kurenza uko wagira izina risanzwe. Niba wenda nka no mu Rwanda bavuga ngo umuntu mu kindi, ahandi wenda nko muri Amerika ntabwo bavuga umuntu, wenda bavuga person cyangwa human. Iyo ibyo bibayeho rero ntabwo urumva abasayantisiti bo mu Rwanda no muri Amerika basa nk'abatahuza, ariko babyita homo sapiens ku munyarwanda n'umunyamerika bose babyumva kimwe, bakumva ko ari umuntu ushatse kuvuga. They are necessary wherever precise identification is required, and they are enable scientists to communicate accurately with each other. Yeah, nibyo nari ndi kuvuga bifasha aba scientists bo mu bice bitandukanye kuba bahura ku muntu bakamenya wari. They are used worldwide and have the merit that everybody is know exactly which organ is being referred. Iyo babivuze aba scientists iyo bavuga inyamaswa runaka bahita bamenya inyamaswa iyo ari yo. Currently, with DNA technology, it's possible to investigate rationally based on genes or DNA structure. This technology comes to great use. It is possible to find that some species had to be reclassified into different taxa. Nama DNA technology no buryo bareba DNA bakamenya ngo inyamaswa ni iyaha, ariko byo bishatse kuba nk'ibiruhije kurenza kubaza ama scientific names. Three domains, tugiye kureba domains eshatu nk'uko nababwiye dufite. Archaea, bacteria, and eukarya. Three domes are used by biologists to divide organs into three large groups based on their cell structure. Umuni inyama ibimera byose n'inyamaswa byose biri ku isi bigabanyije mu bice bitatu. Eukarya, archaea, bacteria. Nimwe babishyize nyine abasantisti. The domain has the high taxonomy in the hierarchy. The prokaryotes are divided between the domains of bacteria and archaea, while all the eukaryotes are present into the domain of carrier. Is the bacteria and archaea? Izi nyamaswa zombi ni ama prokaryotes. Turaza kubibona mu gihe iyi eukarya ari eukaryotes. Iyo turaza kubona urugero rwazo kamuno akenshi dusangamo amabakteriya yose n'inari
umuntu usangamo amafaranga tuzabibona hasi umurimo abantu babarizwa wenda n'inka n'ihene gutyo nibo bagenda babarizwa nizo domains eshatu zibaho nizo zonyine so katuhere ku ya mbere domains A domain bacteria domain bacteria include the prokaryotic organisms as their cells have no true nucleus they are all microscopy that vary in size between 0.2 to 10 micrometers. The characteristic feature of bacteria are domain bacteria, bacteria zirimo ama prokaryotic menshi tuzayabona ntago zigira nucleus igaragara ibihari ariko ntago igaragara nta nubwo iri umumaro ukomeye bazireba bakoresha microscopy ziba zifite ubunini buri hagati ya 0 n'ibice bibiri kugeza ku 10 micrometre ni duto cyane turebera muri microscopy katurebe ibi biranga none ngo bingana bite cell with no true nucleus yeah we have said that DNA exists in cellular chromosome and doesn't have histone protein associated with it DNA zazo ziba ziri mu chromosome ntabwo ziba muri nucleus kandi zo zifite histone protein iba irimo histone protein tuzaza nayo kuyibona ni tuzaza kuyibona munsi nayo nta kibazo niba nabyita ni nk'ibintu bifasha inyamaswa gukora amafunction runaka mu mubiri ziba ziri kumwe na DNA ziri muri chromosome no membrane banded organelle mitochondria endoplasmic reticulum Golgi body and chloroplast ntabwo zigira membrane ibi iri inyuma y'amaorganelle organelle ni nk'izi mitochondria n'organelle endoplasmic reticulum Golgi body and chloroplast ni amaorganelle aba muri cells turaza kubibona ntabwo zigira ama membrane contain mesosome as unfolding membrane of outer set of circulation zigira mesosome ariyo ifasha gukora respiration muri izi nyamaswa mu gihe mu muntu akoresha i mitochondria niyo umuntu akoresha mu gihe izi nyamaswa turi kubona zirimo bacteri zo zikoresha izi zikoresha iyi mesosome ribosomes are smaller than eukaryotic cells zigira amaribosome mato cyane na izi zose ibi turi kugenda tuvugana na amaorganelle abamo prokaryote aba ari mato cyane none ribosomes are smaller than eukaryotic cells eukaryotic cells nazo zigira ribosome ariko zo ziba ari nini ugereje n'amaribosome yo muri prokaryote cellular arrays presented in contain peptide don't recall in place of cellulose zigira amaseroro ariko abafite peptidongrican akubwira zigira cellulose cellulose ni ama compound aba agize seroro yo kuri plant cell divided by binary fusion zikoresha binary fusion mu gihe ziba ziri kwigabanya ni uburyo amasero agenda yigabanyamo kabiri igihe umuntu ari kugira ni igihe izi bacteria ziba ziri gukura ziri kwaguka usually exist as single cell colony akenshi zigira cell imwe ziba zigizwe na cell imwe so domain B or domain arche these contain bacteria that live in extreme environment where the few other organisms can survive they are classified according to the environment they live in izi na andi ma bacteria noneho iyo aba muri mu environment zitandukanye izi aha ibindi binyabuzima bidashobora kuba mu bibeho nyine tugira metagenic bacteria ziba ahantu nyine hari methane cyane aho kugira zihumeka oxygen nizo zihumeka methane kandi ni umwuka w'uburozi wangiriza kenshi ko ku muntu ngo zikunze kuba ahandi zikunze kuba ku rugero rw'inyamaswa ziba muri ruminant animals ni izi nyamaswa zose zijya zirya zikunze zikagura ibiryo zikunze zikabirya nk'ihene n'inka akenshi helophilic bacteria live in salty condition izi bacteria zo ziba ahantu hari muri condition muri environment y'icyunyunyu cyane nk'umunyanja cyangwa se umunyunyu w'imbere thermoacidophilic bacteria izi zo ni inyamaswa ziba muri acid cyane ziba zifite byibuze pH munsi ya kabiri kandi zikaba
zikagira temperature iri hejuru cyane. Ndumva ari cyo kiranga izi nyamaswa za cyangwa se utu tunyabuzima twita domain archery. Domain ukariya aho niho umuntu nawe ari mu bimuranga agira cells zose zifite nucleus and membrane banded organelle abyo bitandukanye no hari haruguru linear associated with histone arranged in chromosome with the nucleus. A cell division is by mitosis, secrete diversity, form unicellular colony and multicellular organism zigira ziba zigizwe na cell imwe cyangwa se amacellular menshi. Zigira cell division yaba zikoresha mitosis nabyo tuzaza kubibona, kandi zigira uburyo bwa reproduction, uburyo bw'imyororokere, harimo asection na section. Nibyo buryo izi nyamaswa zikoresha, harimo nk'abantu urugero rwabo. None of five kingdoms of organisms, tugiye kureba ama kingdoms agize uko ari atanu. Hariho kingdom of monera or prokaryote, kingdom protista, kingdom fungi, kingdom planti, kingdom animalia. Kingdom protista katureba features zazo, lysopods that have pseudopodium for locomotion, example amoeba. Harimo iyi lysopods zigira pseudopodia for locomotion, nizo zibifasha kumuvinga, kuko nk'abantu tugira tw'amaguru, ariko zo zikoresha iyi pseudopodia. Nta amoeba niyo ikoresha. Flagellates which are heterotrophic organism which with at least one flagella for locomotion. Flagellates zigira flagella kugira ka locomotion yazo. Turaza kubona ama diagram most. Sporozoa which are a mammary parasite organ that's protected by multiple fusion, for example in smuggling. Sporozoa ni nayo iri mu bwoko bwa protista, ariko nk'urugero rwayo dufite plasmodium. Plasmodium mwese murayizi ko ariyo itera akenshi, niyo ijya mu mubu w'ingore, ariyo anofere, ikaba itera malaria. Ikoresha multiple fusion, uburyo nabwo igenda yigabanyamo n'ibi bindi nyine associated with organism, example paramecium n'ubwo kuba bacteria nayo itera indwara. Tuzabibona zikoresha zose cilia mu buryo bwa locomotion. Mwibuke ko twavuze ko locomotion ni movement from one place to another, zo zikoresha izi cilia. Egrenoids harimo urugero rw'ama egrena, twihuse cyane ku rugero rwabyo turabona ko iyi niyo paramecium, iyi ni amoeba, hari ikoresha iyi pseudopods. Ni bintu biri hano bituma ikora movement, mu gihe iyi paramecium ikoresha utu tuntu turi hano wagira n'utuntu tw'utwoya muri movement yayo. Iyi egre nayo ikoresha flagellum, ni iki kintu wagira n'ikirizo nicyo kibifasha muri movement. Ibi byo ngiye mbereka, izi nizo zo example zazo. So kingdom of fungi niyo ya kabiri. Some characteristics of kingdom fungi, heterotrophic nutrition, zibaho zikora photosynthesis. They use organic compounds made by other organs in the source of energy and same molecular metabolism. Ntago izi nyamaswa zitunzwe n'ibimera cyangwa se ibindi bintu, kuko organic compound made by other organisms, zikoresha ibindi bintu biba byakozwe n'izindi nyamaswa. Mu gihe autotrophic nizo zikora photosynthesis, naho heterotrophic nutrition ni ukurya ukoresheje ubundi uriye ibintu ukuye wenda ahandi. Produce asexual by means of spore and sexual by conjunction, zikoresha asexual reproduction mu buryo bw'imyororokere. Simple body form, large fungi such as mushrooms. Ku rugero rw'amafangi dufitemo mushrooms n'ibihumyo n'ibindi. Ugenda aka
cell have cellular made by chitin or other substance. Zigira ma cellular agizwe akozwe na ma chitin mu gihe twabonye ko mu bimera cellular yabyo ziba zizwe na ma cellulose. Urugero rwa the new rim is ubona ko izuri mushrooms ziri hano kingdom of plantain niyo ya gatatu. Characteristic yayo ni ziri multicellular ziba zifite ama tissues which occur with cells that are differentiated to form tissues and organelles. Few specialized cells have large and often permanent vacuole for supporting with the cellular mat of cellulose. Turaza kubibona nabyo. Most plants store carbohydrate as starch or sucrose. Iyi kingdom ya plant izi nizo characteristic zayo zibika carbohydrate mu buryo bwa starch cyangwa se sucrose. Sucrose ni ubwoko bw'amasukari, tuzabibona nabyo. Kingdom of Animalia. Some characteristics of kingdom of Animalia is different types of specialized cells. Grama cells yihariye atandukanye aba ari menshi. Cell don't have the cell wall. Ntabwo zigira cell wall nk'uko twagiye tubona kuri ariya ma kingdom yandi. Communicated by the nervous system. Zikoresha nervous system mu buryo bwo gukomunikatinga mbese nk'umuntu, wenda wiba ari nk'umuntu, niko bigenda. Cell vacuole are small and temporary. Zigira ama vacuole mato cyane kandi ashobora kuba yazima. For example, lysosome and food vacuole. Ntabwo zigira chloroplasts kuko zidakora photosynthesis. Photosynthesis ni uburyo ibiti bikora kugira bibeho, ibiryo bitunga. Zikoresha process of photosynthesis. Ntabwo rero zigira chloroplasts kuko umuntu ntabikora photosynthesis, cyangwa se animals ntabwo zikora photosynthesis. Ngira urugero rwabyo, turi kubona tiger, gorilla, frog, and this one you know is housefly. So the last kingdom is kingdom of Monera. Is this, you can see this picture is Monera. It has capsula, cellular, plasma membrane, cytoplasm. This bacterial nucleus, circular DNA, these are chromosome and DNA inside. These are cytoplasm. You know, this is finally, this is plasmid. And these are lysosome. This is broken. So the next one is the function or importance of bacteria. Bacteria is very, very useful in daily activity. The first one is biotechnology. Bacteria are used in biotechnology in industry. Bacteria is koreshwa cyane mu nganda. Mu buryo buri biotechnology ni byo baba bafata. Ibi inyamaswa runaka, they are used to manufacture products such as ethanol, acetone, organic acid, enzymes, and perfume. Bari gukora ethanol. Ethanol ni uburyo bw'amalikol. Bari kuyikora bakoresha iyi bakteria. Hari igihe bazikoresha ngo abari mu nganda ariko z'ibinyabutabire. Organic acid na amacide akoreshwa na bwo mu laboratoire, ama enzymes, ama perfume in the chemical industry. Bacteria most important product in pharmaceutical, for example. These are types of bacteria. The second one, genetic engineering. Aha twihuse ni kuri abafata ama genes atandukanye hanyuma bakayahuza kugira ngo bakora ikindi kinyabuzima runaka, wenda gifite umumaro. Katubisome twihuse. Genetic engineering through the manipulation of genes, also called recombination DNA technology. In this case, bacteria cells are transformed and used in production of commercially important products, for example, production of human insulin used in treatment of diabetes. Ni uburyo bakoresha nyine bari gukora nk'imiti ivura diabetes. Na insulin bakoresha bari guhuza izi nkizo. Decomposition. In addition, bacteria are important in decomposition of dead organisms in animals' waste, such as feces, to form organic matter. This process improves the soil fertility
and plays an important role in mineral cycling in ecosystem. Decomposition ikakura inyamaswa ishobora gupfa yapfa bakteria zikayicacagura ku buryo ubutaka bukoresha ibyo bintu zacacaguye ifumbire. Vertebrating ni uburyo bafata amabakteria noneho yo bakayakora mu tuntu tumeze nk'utugozi ku buryo bajyaga badukoresha bari bajyaga badukoresha mu wenda bari nko kubaho nk'imigozi bari gukorera ibikapu runaka. Nitrogen fixation. Some other bacteria use to fix nitrogen in form of nitrate into the soil. Zikoresha uburyo bwo gufata ama nitrogen ku buryo akoreshwa mu butaka. Nitrogen ifasha ubutaka kugira ngo bugere neza cyangwa se nk'ifumbire mbese mu yandi magambo make. Digestion. Some bacteria living in the gut of ruminant animals such as cattle and other herbivores secrete cereals as an enzyme that helps in digestion of cells and plant cells. Zifasha muri digestion. Digestion ni igogora nk'inyamaswa ruminant animals twayivuzeho hejuru za nyamaswa nyine zirya ibiryo zikongera zikabisubiramo zikabihekenya nibyo bizo bita ruminant animals nk'inka zirimo amafarashi n'izindi nyamaswa zindya byatsi zose ama zi bacteria zikora ama enzymes n'imisemburo ifasha ikora mu gogora ry'izo nyamaswa nk'umuntu mu mihogo yazo. Biological control. Some bacteria used in biological agent in biological pest control such as bacteria. Is zifite undi mumaro wa biological control kwa kundi nyine bazifata bakazikoramo imiti y'ica udukoko niwo mumaro wendi zigira. Common bacterial disease in plant and animals kaze tubirebe ni igitabro indwara ziterwa na bacteria nyine tubonye ibyiza byazo tukaturebe n'ibibi bya bacteria. Bacteria zitera indwara korera dysentery, typhoid fever, meningitis, ibi bitera mode of transmission ni uburyo nyine itera iyo ndwara cyangwa se uburyo ndwara nyine ibaho. Signs and symptoms ni ibimenyetso biranga iyo ndwara. Prevention and control ni uburyo iyo ndwara bayirinda. Mwaza namwe kubisoma mukayibona ntabwo comment kugira ngo twihute. Common bacteria disease in plant. Name of disease. Amazina y'indwara ibitera n'ibimenyetso byazo harimo common scab, bacterial blight of coffee, black root of cotton, blight of beans. Mwaza kubibona nabyo nta kibazo. Tumanuka noneho katureba structure and classification of virus. Katureba uburyo virus imeze iyo ari yo isiteye. Virus a microorganism whose structure is only visible when electron microscope. Ni abari mu cyane ku buryo kugira uyirebe ukoresha electron microscope cyangwa se microscope ukoresha umuriro. Virus are cellular and lack of cellular structure. Virus have none of the features that we traditionally use to classify. They are particle made of protein and nucleus. Ntabwo iri mu binyabuzima byose twavuze hejuru. Virus yo ni ikindi kinyabuzima cy'ukwacyo kiba kigizwe na protein and nucleus. Yes, that are found in all cellular organisms but show metabolism only once inside the host cell. Zigira metabolism activity cyangwa se ni ibikorwa byose bibera mu mubiri w'umuntu byo bita metabolic activity bibera iri muri host cell. Host cell ni ukuri umuntu aba afite arwaye sida noneho ziriya virus ziba zimurimo we ubwe aba ari host kw'izo virus. When they infect the cell, they use biochemical machinery and protein of the host cell of the copy, the nuclear acid, and to make protein coat often leading to destruction of the host cell. Zigenda zigabanyamo igihe ziba ziri kwangiriza iyo host cell twabivuze. Common bacteria are
dufite iyi bakteriya tukagira n'iyi igiye kuba nk'ikibiringo tukagira n'iyi yitwa complex isocasahedro and helico. Some viruses have an envelope of phospholipid and protein. The environment is made from portion of the host cell membrane, its lungs, the capsid, and helps protect the virus from the host immune system. The environment and the envelope may also have its receptor molecule that can bind with host cell and facilitate the virus infect the cell. Iyo igeze mu mubiri w'umuntu cyangwa se igeze mu muri iyo host cell kuko tuba kutubwira yangiriza umubiri w'icyo kintu cyangwa se ubudahangarwa cyo ku buryo ishobora bwayo kwigabanya mirimo kwibyo mbese ikidividingi cyangwa se ikigabanyamo bityo igakomeza kucyica cyane. An individual virus is called the virion. Noneho virus imwe bayita virion iri mu kinyabuzima runaka. It is a thin particle much smaller than prokaryotic cell. Ziba ari cyane cyane ugereranyije prokaryotic cell and bacterial archaea. Because the virus don't consist of the cell, they also lack the cell membrane cytoplasm. Ntabwo zigiramo animal organelle twagiye tubona yose ahubwo ziba ntabwo zigira ama organelle ntabwo zigira cell membrane nyine niko virus ziteye. Noneho uko turebe icyo bagendera bavuga ngo iyi virusi iri bayiclassifyinga hano niyo bayishyira hano. Virus can be classified according to types of nucleic acid molecule of DNA or RNA forming the core of the capsid. Most animals virus contain RNA while plant virus contain DNA. Bite nuko ama virus aba uko bayatandukanya iziba izigira DNA, virus igira DNA zikunze kuba mu nyamaswa. Virus igira DNA zikunze kuba mu bimera mu gihe izigira RNA ziba mu nyamaswa. Type of host cell ahantu izo virus zaba niho nanone zifasha kuzitandukanya. Presence or absence of envelope plant virus bacteriophage are non-enveloped while animal virus like HIV and influenza are enveloped. Zigira virus zo mu bimera zigira ntabwo zigira bacteriophage. Ni akantu kaba kasa nk'akazi kikije inyuma mu gihe iziba mu bantu nk'ama HIV zigira envelope nk'uko tubivuze virus and human disease. Nk'uko indwara ziterwa na virus zo tuzi harimo nka sida, ibicurane n'ibindi. Waza gusoma bino ukaza kubibonaho byinshi. Dichotomous key of identification of organism. Dichotomous key ni uburyo bafata ibimera bakabagenda bari classifyinga bagendeye uko biteye features zabyo wenda ni binini amababi yabyo ateye gutya. The dichotomous key is also referred to as biological identification key. It's made up of a series of contrasting statements called reads, indicated by the number 1, 2, 3, where each read to deal with particular observed characteristic. The characteristic used in the key should be readily observable morphological features, which may aid the qualitative, such as the shape of abdomen, nature weight, size, color, qualitative. Nibyo bagenderaho bari gutandukanya amababi y'ibimera uko bitandukanye. Kandi guidelines used in construction of dichotomous key, ibyo bagenderaho use morphological, ni uburyo ikimera kiba giteye mu imibereho yacyo uko bigaragara. Start with major characteristics that divide organism specimen into two large group of types of the leaf. Types of leaf shora gutandukanya ibimera uko bigiye bitandukanye. Select a single characteristic time of identify it using the number of examples.
n'umubare w'amababi icyo kimera gifite nabyo bigenderwaho. Ikindi common features used in the dissection of animals. None icyo bagendera gukoresha ku nyamaswa, locomotor structure, k'amaguru, amababa, fins ni amafi ayikoresha igihe aba ari kumuvinga. Antenna, kuma insect approach antenna, presence or absence of eyes or type of eye type, na rama, uza ibinyugunyugu bigira amaso, ya n'ibindi nakabagenda nawe kubibona nta kibazo. Common features used for identification in of plants. Plants can be classified based on the following features. The leaf structure, ishobora gukoresha kubitandukanya ukoresheje imiterere y'ikibabi cyayo, wenda gifite margin, apex, venation, lumina and petiole, cyangwa se uburyo igiti cyacyo kingana. The type of stem, uburyo stem yayo imeze. The types of root system, uburyo n'imizi yacyo iteye, nabyo bishobora gutuma ubitandukanya ibimera ugenda ubitandukanya ugende kw'ibyo. Precaution, care must be taken when collecting and handling some organisms because some poisoners have thorns and others are able to sting. Ikindi ushobora kubitandukanya ugendewe na kuko bimwe bifite amahwa, bimwe bifite uburozi runaka. Yani n'utundi tuntu twinshi wagenda urebera ku bimera ukabitandukanya. Akandi kantu twarebaho ni izi activities muzagenda muzikora mwikusanya muri nkabanga mukabikora ntabwo bikomeye kuba wize biriya byo hejuru nk'iyi kingdom aba ari nk'uko umuntu hano wahita uhashyira wenda phylum niyo iri called data iyi kingdom ni animalia ya n'ibindi wagenda nawe bishyiraho nayo intanzurugero rw'uko umuntu. So this is the end of unity number 2. Thank you for watching this video. Hope to see you in the unity number 3, which called the microscopy. We really appreciate your kindness. Mu by'ukuri turabashimira kubwo kuba mukurikira izi video zacu. Tukaba dusoje tubifuriza kuzakurikira imiti ya gatatu ivuga kuri microscopy. Umunsi mwiza, amahoro y'Imana abane nawe.